ikimenyetso cy'ububata kandi imbata iguma mu rugo rwa shebuja nawe ntukaruvemo ukwambitse mu izina rya Data wa twese n'iry'umwana n'iry'umwuka wera. Iki ni ikimenyetso cy'ububata kandi imbata iguma mu rugo rwa shebuja nawe ntukaruvemo ukwambitse mu izina rya Data wa twese n'iry'umwana n'iry'umwuka wera. Kugira ngo tubabaze nk'abantu tuzi ko mukunze gushishikariza abari n'abategarugori gutinyuka bagakorera Imana, iyi ntambwe itorero AEBR yateye muryakiriye mute nka apotre nk'uko umuyobozi wa RGB yari amaze kubivuga ndetse na representant legal w'ababatiste uribaza imyaka 50 si uko abagore batakoraga, barakoraga kandi bakoraga imirimo myiza, ariko kuba bafashe intera yo kubasha kurekonesa bagashira no kumugaragaro nukuvuga ngo ibyo bagiye gukora yego babikoraga, ariko izi mbaraga batanze kugira ngo babamurike kumugaragaro berekane ko abagore bashoboye babasha kuba bashumba mu by'ukuri kuri jyewe n'isezerano risohoye n'ibintu twumvaga dutegereje kuba rero turabibona bisohora n'ikintu kidasanzwe, tugira ngo nanone twongere twankuraje n'andi madini atandukanye ko bakomeza kugenda ikirenge mu cyabo uyu murimo mwiza ugakomeza ugakorwa. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Yesu abahe umugisha. Ariko mwebweho mwirinde muri byose, mwemere kurengana, mukora umurimo w'ubwiriza butumwa bwiza, musohoze umurimo wose wo kugabura iby'Imana. Ayo magambo nayabatonyerera mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera. Kumvise ari ibintu byiza twabyishimiye cyane, ko ni umurimo n'ubundi twari dusanzwe dukora, ko dufite inshingano zitandukanye dukora mu itorero zijyanye n'ubushumba, ariko twabikoraga tutahawe iyo titi cyangwa tutitwa abashumba. Nkumva rero kuri jye no ku bandi bagore turi kumwe twahamagariwe kuba abashumba uyu munsi, twumva ari byiza kuko noneho tugiye gukomeza umurimo tubisigiwe tubifitiye ayo mavuta. Ntabwo ntekereza ko twari twarahejwe, kuko mu itorero ryacu abagore bagaragara mu nzego zose z'ubuyobozi, uhere ku nzego zo hejuru kugeza hasi, hari abo tugiye dufite abagore bagiye bari muri izo nzego. Numva rero ntabwo ari uguhezwa, wenda cyari igihe kitaragera niko navuga, ariko inshingano twa tuzirimo twazikoraga, ariko igihe cyageze babona ko dukwiriye kubisigirwa kugira ngo tubikore noneho tubuhutse twitwa abashumba. Ibi bivuze iki muri gahunda yo kubahiriza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye by'umwihariko mu buyobozi bw'itorero AEBR? Numva bivuze ikintu kinini, kuko abagore iyo bahamagaraga abashumba ntabwo twagaragaraga, ntabwo twabonekaga nubwo mu zindi nzego twarimo, ariko muri mu kijyanye n'uyu murimo n'uyu muhamagaro w'ubushumba hari harimo icyuho gikomeye cyane ku bijyanye n'uburinganire n'ubwuzuzanye. So nkumva rero ni ikintu gikomeye cyane kuri twebwe, ikintu gikomeye ku bijyanye n'uburinganire n'ubwuzuzanye, kuko noneho
nibahamagara abashumba ntabwo hazongera kugaragara abagabo bonyine n'abagore bazabonekamo ubone biri ku balansinga mu nzego zose murakoze cyane iby'ukuri ntabwo ari ibintu bisanzwe ntabwo ari ibintu bisanzwe kuri twe icyari gisanzwe kuri twe ni uko twanezezwaga n'uko baduha uwo mwanya tukagaragara mu nzego zose twumvaga ari ikintu gikomeye ari agaciro itorero ryacu riduha ariko iki cyo kuba ubushumba none twumva ari ikintu kiri spesiyali kuko twari tugitegereje igihe kinini twakoze ubuvugizi twarabisabye kenshi ariko bijyanye n'imyemerere y'itorero ry'ababatisita uhereye ku rwego rw'isi kuzamuka bari bakibinegosiya niko navuga ko nzi ko twabivuze kenshi tubisaba kenshi ariko igihe kirageze nyine twumva rero ni ikintu kiri special kuri twebwe cyane ko twakikozeho ubuvugizi twagisabye kenshi ubwo rero twumva rwose ntabwo gisanzwe pe turacyubashye tugishimiye imana tugiha agaciro ko aya mavuta natwe tugiye kuyasigwa cyane ko ijambo ry'imana tumaze kumva ritubwiye yuko iyo imana iguhamagaye harimo imbaraga zidasanzwe mu gusigwa mu gusigirwa ubushumba harimo imbaraga zidasanzwe zigushoboza noneho gukora kurusha kumva rero ubwo bwenge natwe n'ubwo buhanga bukurwa mu gusirwa mu guhabwa ubushumba muri ayo mavuta y'ubushumba twari tubukeneye kugira ngo ofisiye Roma natwe dukore twitwa abashumba twasanze bibiliya ibyemera n'abagore bagize uruhare rutandukanye mu mirimo itandukanye mu isezerano rya cya ndetse no mu isezerano rye kuki batari bariho byari byaragenze bitero n'umuntu adusobanurire ni bangahe bari bwimika umunsi turimika abagore b'abapasiteri 13 kuba tutarahise tubimika mu gihe cyashize ngira ngo rwari urugendo rwo gutekereza abanyarwanda ntibavuga ngo inkoni ihira igihe ubwo rero igihe ni iki ntabwo twatinda twibaza impamvu twatinze dutekereza cyangwa dutinda mu bitari byo ariko igihe ni iki kugira ngo nabo bahabwe inshingano ya gipasiteri mwarasesenguye mwasanze uruhare rw'umugore mu murimo w'ivugabutumwa ari uruhe abagore ni benshi mu itorero ni benshi mu gihugu kandi ivugabutumwa dukora ni ivugabutumwa ryuzuye rigomba kugera kuri bose umugore rero nk'ufite uruhare mu kuririmba akagira uruhare mu masengesho akagira uruhare mu iterambere ry'umuryango twasanze ari byiza ko yaba umwe mu bafite inshingano ya gipasiteri akaba no mu nzego nkuru z'itoro zifata ibyemezo